Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo, amahoro y'Imana abane namwe uyu munsi, ndabasuhuje aho muherereye hose, abari muri Canada, abari muri Australia, abari mu Rwanda, ababana natwe kuri Dufitimana TV, Imana ibahe umugisha, ndagushimiye wowe wamaze gukanda subscribe cyangwa s'abonner, nawe utarayikora ujye ubasha kuyikora cyangwa uyikore kugira ngo ubashe gukurikirana ijambo ry'Imana umunsi ku wundi. Ndabakunda cyane bene data, muze mwese, umuririmbyi niko yaririmbye ngo muze mwese ngo twihererane, Imana iri kugusaba kugira ngo wongere wihererane nayo, usenge ubudasiba, kuko urugamba cyangwa intambara urwana nazo ntabwo zarangiye, zirahari, niyo mpamvu udakwiriye kudamara, udakwiriye guceceka, ahubwo ukwiriye guhora usenga, uyibwira ikaguha imbaraga. Hari ijambo dusanga muri Zaburi y'106, turaza gusoma n'umurongo w'8, haravuga ngo ariko kubw'izina ryayo ibakiriza kugira ngo imenyekanishe imbaraga zayo zikomeye, ihana inyanja itukura irakama, nuko ibacisha imuhengeri ngo nko mu butayu, ibakiza ukuboko k'umwanzi wabo, irabacungura, ibakura mu maboko y'umubisha. Amazi arengera ababisha babo, ntihasigara n'umwe, maze bizera amagambo yayo, bararirimba ishimwe ryayo. Amen. Imana ishimwe, iri ni ijambo ry'Imana, izi ni inkuru z'Abisirayeli, Imana yiyerekana cyangwa Imana yereka Abisirayeli ko ifite imbaraga, ko ifite ubutware, kandi reka nkubwire, ababisha barwanyaga Abisirayeli, Abanyegiputa ndetse n'abagaragu babo, babakoreshaga ibintu biteye ubwoba, ariko Imana yigaragariza Abisirayeli mu bihe bitoroshye, mu bihe bikomeye byari bibakomereye, Imana irabigaragariza. Reka nkubwire, nubwo uri guca mu bikomeye, Imana ikwigaragarize, ni mu bihe bikomeye Imana yigaragariza Abisirayeli. Umva ariko ngo ariko kubw'izina ryayo ngo ibakiriza kugira ngo imenyekanishe imbaraga zayo zikomeye. Hari igihe rimwe na rimwe Imana iyo igiye gukora ntabwo ikorera wowe, ahubwo hari n'igihe imenyekanisha ko ifite imbaraga zayo, ifite ubutware bwayo, ko hari ibyo yakora abantu batabasha gukora, ko hari ibyo yakora abantu batakwigezaho. Imana ishimwe, ngo imenyeka, ngo ihana inyanja itukura irakama. Ariko reka nkubwire, Imana ihana inyanja igakama, Abisirayeli bagaca ahantu humutse, niki itazakora ku buzima bwawe, niki itazakora mu bana bawe, niki itazakora mu kazi, niki itazakora mu buzima bwawe? Ngo ihana inyanja itukura. Reka nkubwire, Imana irahana. Haleluya. Bene data, mwizere Imana, mwongere muyizere, kuko Imana yacu ni inyamaboko. Ngo ibakiza ukuboko k'umwanzi wabo, ngo irabacungura, ibakura mu kuboko k'umubisha. Imana igukure mu kuboko k'umubisha, Imana igukize ukuboko k'umwanzi wari wakugendagaho, wari umaze igihe kinini akurwanya, ngo ibakura ngo ibakura ukuboko k'umwanzi wabo, ngo irabacungura. Imana ishimwe, Imana igucungure, Imana igukure mu kuboko k'umubisha wakugenzaga, watumaga utagera ku byawe. Data wo mu ijuru akurwanirire, agutsindishirije mu izina rya Yesu. Amen.